Babu, reka twakire umutumirwa wacu wa kabiri. Uri muri studio. Na mukobwa mwiza. Dije muntu ntago amwakira gutyo. Ugomba guhepinga umuntu w'umukobwa mwiza. Eh ntago umukobwa ntago akonda ibintu basakuriza. Eh. Bya za bakobwa baje bamwatimba. Bena no gushaka no kurana n'umuntu giye kwakira. Kabanyijwe kavugira hasi. Okay. Nongera kugojera. Kuri toyo hasi. Sinongera mwa. No. Sinongera kugojera hejo. Eh no umukobwa mwiza ari kumva. Subwa mbere. Tumwakiriye hano. None reka ngore ikintu kiza. Uziye kuzajya uvuga iki kiza afite. Nanye mvuga ikindi. Aka kanya? Eh. Nabanza ni umukobwa ufite imisatsi myiza kandi buryo bwiza bw'umugore ni imisatsi. Ni umukobwa useka neza. Nubwo kantanze ariko ni umukobwa. Ndese tufatirane dutangura. Komeza. Kana kana. Ni umukobwa ufite amaso meza. Ni umukobwa ufite ties iboneka hake. Ni umukobwa ufite umutima mwiza. Babu kunguri ni umukobwa w'umuhanga cyane. Ni umukobwa ufite inzara nziza, intoki nziza none kandi ngiye mfite indwara yo gukunda intoki. Ni umukobwa uberwa na style zose. Nurubwa se? Oya kandi. Ahubwo se ko rurwawe. Nararutsindi. Yo ni style yawe bro. Ako mwana. Mbabarira wowe uraho ngaho umfatire inotse ku bro. Ngenda koresha uko nshoboye musetse bayerekane. Sibyo? Mbabarira koresha imana yawe. Nubona yasetse ubari gumushyiramo. Na dasega sinari nago gikomeza ngora ariko nawe urumuntu aha eh cyakoze ubundi uzaba ahantu meruka bakobwa ameze gutya ubwo nari ndi mu ndege ngiye Burundi urukumva ubundi bakobwa nkaye bakora mu ndege none se babu waje niki cyagukanguye muri zo nzozi se singa nza ku kazi yitwa DJ Crush kabisa ngo ni crush wanyu ni crush wa DJ Moon ni crush wanje ni crush wa Dani ni crush wa buri wese uri hano kari muri studio za Isiwo TV crush wacu murakoze cyane umeze neza ndadadi mfunza oh yeah ndarikona wana gakitonda n'itegeta n'ubundi nditode byo se bihuriye n'ubundi ntago mvuze ko nsanza atari oh yeah kuruza ngo kuruna wana gakitonda none nsanza ari byo niko ngiye kuvuga okay yagize nka kanje guhita umusebya babo eh wambaye neza mwa murakoze cyane ese uve umvuze abana no mu DJ cyangwa nagwa abana no mu DJ twabana wabana no mu DJ twabana kandi byaba ari byiza ubanye no mu DJ kurusha undi muntu utari mu DJ oya nako byaba ari byiza kurusha ari mutsabe kuhindura ese babu kumbi bino bintu byose yabi muri script wari wayipanze kunyimura akwimura eh yagiraga ambaze cyo kibazo yemeye aba DJ none ngagira ngo ama promotion ngo no musingore nicaye kumbe ufite projet gye kire DJ sha urumva nawe kujya gukora DJ ushaka kugaruka wicarire ntago ari ngombwa ubu DJ Yeah, ni sawa cyane DJ Crush benshi bamumenye nk'umu DJ w'umukobwa kandi mwiza nk'uko yavuga yuko ari DJ Crush. Bageze babikubaza aho izina DJ Crush ryaturutse kubese wiyise DJ Crush. DJ Crush. Wowe ibyumva ari kuba wumva Crush arakazina karenze. Karenze? For Crush, Crush, Crush. Kugira ngo mbyite amazina yanjye asanzwe ya nyayo. Hari aba DJ benshi bayitwa. Ubwo ni bande? Ndise na yaye. Niba atari ibanga. Buriana se? Oya, Fabiola se? Apana Fabiola. Cyusa se? DJ wakoga kwa mbamaze. Ira se? Ati. Sonia Natasha se? Ubwo bivuze ngo mu DJ ashobora kuba agifite akazi gakomeye nimba mutamuzi. Muvuge twumva wasanga tumuzi ari. Nubwo twe tukiri. Ninde? Ko twe tukiri. Nitwa ubundi izina ryanjye ni Liliane. Yari hari umu DJ witwa DJ Lili. Uramuzira? Ntabwo mumuzi. Nza kuguhanya. Nanjye mpamvu namumenye n'iryo zina. Wamumenye nawe uri gushaka izina, si byo? Eh, namumenye ndi gushaka izina. Nanga ko twazitira. That's why DJ Crush ryaje gutyo twa turi gushaka nyine izina. Ntabwo nabyifashije njyenyine, nafashijwemo n'abandi turi gushaka izina. Kandi riri kaci. Nyine umuntu wese yumva kumva ko ari izina rirenze kamvuga gutyo dushaka rero iryo twumva niryo ridafitwe n'undi muntu kandi ryiza yego iryo zina rero uruhare rwabigizemo kugira ngo ujye gukora kuri RBA ubu uri gukora kano kanya muri moto moto kuri Magic FM oya uruhare rwabigizemo harugo
ubwo hakoze iki asigaye kinyine na maboko y'Imana nta buhanga se no na maboko y'Imana maboko y'Imana ubwo buhanga se burimo babo eh ubwo nubuhanga burimo bw'Imana ya numugisha kamvuge ngo numugisha kuko hari aba DJ benshi babize kundusha abanaje imbere yanjye batabashije kujyayo ariko kambyite kubwo kumwavuga ngo icyawe ntawe kijya yeah arano menshi batekereza ko umwana w'umukobwa iyo hari intambwe ateye noneho wenda urabona araba DJ benshi bamaze imigihe kinini imyaka 5 10 10 na nimyinshi 5 kumanura ariko bataragira aho uri gukorera aka kanya uburyo ushobora kureba bakavuga bati ah uriya mwana ariko harukundi sura yamufashije buri harukundi kuntu byagenze aya ntako aho baribeshya nta isura yange nta kintu yamfashije kereka niba ntabizi ariko mu byo nzinzi ko nta kintu yamfashije kuko ndibuka na applyinga kujya hariya bari batarambona ndikumva ko isura yange nta kintu yabimfashije ahubwo gutinyuka ukigira icyizere ko mbakushoboye tekinike zawe eh zira zanjye zo ntago zakora wowe izawe nizihe kenshi giye wundi giye nawe ndakubwira mbere mu kivugana deal ya mbere ngo unyereje agafoto eh ni kibazo sinzi nanjye natangiye gucuruza amagambo eh unyitse wanyicaje hasi se ndi no gambere mu nyumugabo wivuga yicaye aracagutse ubu yateguwe ubu nabo bivuga bahagaze none dore wivuze wicaye ubwo ndagutse dutangira reka ratakana nanye nkuvuganire dutangira ninge wivuze we yaratarivuga yanyakiriye gusa eh ayise yivuga rero oya ntago ndivuga ngewe kandi wivuze ngo usaba udufoto ishwe eh kandi ari babo yavuze ngo babo asaba udufoto nago yavuze ko ari udusa nyine nubwa mbere mbonye umugabo wivuga yicaye niwe wivuga bugara kubeshye sinovugira hejuru yego DJ Crush bonaze kubyina yego no mubone gusa buri akandi DJ muna nakubwiye wowe ibintu byawe wenda discipline we ntago yigombwa cyane kubera yuko ntaho uhura n'abakiriye iyo uri kudica eh murahura bro oya nsubukira murahura cyane we eh murahura cyane ngira ngo uhura n'ibyiyumviro byukareba kuko nari kwitwara ukaba eh biterwa ariko nanone naho uri gukorera kujya uhure n'umukiriye ariko kenshi hanga gwacurangira kwibara hano rwo kwa Martine ubwo buregura n'umukiriye byanze bikunze babu murakupitanato eh okay reka kwereke DJ Crush nyereke cyane ndagira ngo mushobora kariri musi kanje ndirimbo eh ivuga ati abeshya ishaka ubwo ntutayibona indirimbo yanjye naririmbye nganabyina ubwo nyine si mbyina oya naribi hago Crush kubita irimo DJ Crush irimo DJ Crush urambeshye turebe kumvisha kubadi nini we ndabanza duha kapera okay hope your beat wa mugani yawe si handitseho DJ Crush se kwagi konzi kondirimba gospel iyo ngiye ubwo ngo aho barampinduriye indirimbo ya DJ Crush ni sexy nyine ibyo bintu bijemo ndatunguwe ngenzi ko ndirimba gusa DJ mwe yarampembuye ubwo ni babure gubu ni uri gucura ndirimba gospel ntari arabivanze niwe ari gukora remix live tubyanditse mu mashini ntagari yawe ugiye kwane ko DJ Crush ndabyanditse reka ngo ngo ngende umunyamakuru bitandukanyije nawe nakubwirika ibyaha byose yego DJ Crush ubu ngubu kuva watangira ubu DJ ntago umaze imigihe kinini cyane ariko urugendo rwawe araho rugeze ni iki wavuga abantu bagushyigikiye bagukunze kugira aho ugeze mu ngubu ugeze wabakudetinga gute cha abantu bankigikiye bankunze ndetse bakinkigikiye bakinkunze ndashya bafitiye byinshi byiza sinzabatenguha bakomeze bankigikire n'ubundi nzabereka ko imbaraga zawo ndetse n'amaboko yabo bandambuyeho nyine atapfuye ubusa kuko bajya bavuga mu Kinyarwanda ngo umwana uzi ubwenge umusiga yinogereza kubadita subize nabo babe bamusiga yiyanduza bagusiga wihanagura wowe umusiga yoga yego rero nabo ndishobora ko bari kunsiga ninogereza aho banciriye inzira nanjye nkoresha uburyo hacinda inzira harya ufite imyaka ingahe myaka kari myinshi ewe birumvika banza umbwire iyo ubona afite ngiye nkurikije ufite nk'imyaka 19 nawe yafa afa
ndayirengeje urengeje amezi angahe amezi tuyapese ndageze amezi 28 impamo y'Imana ufite imyaka 21 yego tukaba tungana se murutaho gato murutaho gato twamaze gutora gatatu kabirita eh nanjye narasoye of course waratoye ni sawa cyane urona DJ mure kumubona none se kanaje muzana atakandi kabuzika urabona hari nk'abana yenda babakobwa sibyo yenda bashaka kubabwira iwabo ko yenda bashaka kubakunda nyine ibintu by'ubu DJ nyine ni iki kizera aho ababyeyi kuri bashaka kubareka abana twumva bakaba nyine bakinjira muri uno mwuga umuntu ubirimo ko hari challenges wahuye nazo nyine bagireho inama batinyure muri make ababyeyi bamwe nabamwe nagari bose bafata ibi bintu nk'uburara bakumva umukobwa ubigiyemo ndetse tureka n'abakobwa n'umuhungu ubikora batira muhungu niba atamutabi ankuru mugire batagira uti nyine bahita babifata babiha irindi zina bidafite bakabyita uburara bakavuga niba ugiyemo utari n'ikiraro uzakiba birararura ariko ibi bintu birarura n'ubundi uzararuka kuko abantu bose bibirara mu Rwanda cyangwa se no hanze y'u Rwanda suka ari aba DJ cyane rero ikintu numva ababyeyi bareka abana babo bagakora ibyo bakunze kuko nkangerekana itanga urugero ibi bintu kugira mbikore nabikunze kera niga signature najya mbivuga abantu bose bakanca intege yego nyine bakumva n'uburara bakumva bakabifata ukuntu nyine bitari ariko njye nkumva sinzacika intege hati nzabikora ye nzabikora hanyuma nyuma nza nabikoze numvaga nziga ibintu bijyanye n'umuziki kumwe babikomeza speciale iwacu baraga barabyanga aravuga ati reka reka wowe ugomba kwiga MCB MCB so yumva ubwo ni imibare shimi na biyoloji batoke ntari bireka njye muri MCB bashaka n'ubundi iyo wize MCB ndishobora ko muri university ikintu cyose wakiga bitewe n'ibintu wize bijyamo gutyo babonye nyine maze gukura barandika njya mu byo nshaka nyuma babona birakunze babona havuyemo ikintu batari biteze babona na kera kose bari kundeka nyine bivuze ngo umwana wamureka agakora icyo ashaka ahubwo ukamuba hafi ukamubwira ati iki kintu wakitwaramo gutya na gutya ndetse nawe wenda byanga byakunda bafite role model we akareba ko atari wa muntu nyine areberaho ibintu bibi ababyeyi bakamuba hafi bakamugira inama ahubwo bakamusupportinga kugira ngo cya kintu akigereho neza ya ndumva ari ibyo isawa cyane ibintu bizajya bisobanuka kubera ko muri kugenda nyine mubikora neza buriya abantu baba barabanje mu bintu hari ibyo bangiza kenshi buri urebye ugiye ugasanga muri back in days ni abakobwa bake bahanze babakobwa noneho ni abahungu bake b'abahanzi batanu nabwo batatenda ariko ubu ngubu nyine byarahindutse umukobwa araza akajya muri showbiz agakora kandi nagira igihinduka so rero ahubwo twe tubiri muri twe tugomba kubyambika isura nziza gituma n'abandi babyeyi babirebera kongera ngo nubwo time ibiri ku ruhande rwacu urukumva time ibiri kugenda DJ Crush harya bitwa gute kuri Instagram DJ Crush Rwanda ako kazina karankoma DJ Crush kaba kakwangije kaba kankonje turomye mu magara kabiza ntago wowe uratangira gukora ama mixtape ngo yashyire hanze wewe ndafite aha aca kuyihe kuziye platform azica nago ndakora YouTube channel nabyo ndi muzira ya nzagaruka noneho nje kuyi premiere kuyi launching nganga nzagaruka umuntu ubu ngo ashaka kumva cyangwa zi ntago ziraba prodded oya nge mba mfite izanje ntanga nk'ahantu runaka bakazi praying ariko nago nzaza ndaza prodding bivuze ngo nintangira kubikora muzabimenya DJ Babu yaho washaka mix zaya zikora nge mix zanje zigaragara kuri Babu Rwanda kuri Instagram Instagram yawe hariho mix zawe eh hariho beat zanje urukumva ni sawa cyane twasoreza nga DJ mu twanasoze crush se na n'umunsi ari bu crush umunsi nako uri bucurange na crush nagaje akunda gucuranga mu kabari naho yacuranga ariko ntaga ari ibintu bya cyane urumva turajya gucuranga mu rusengero mu kanya kwa masengo dufite TV muri performing andirimba ya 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 independent oya iri abantu buri iri ari gutuburi ndabeza kwerekana nyine kutu iri pastor wane nsengera uko kubura yavuze ngo ko njya nyiririmbayo ni atari no no reka mbere ko none ngiye kuntu ngiye kubisoza sibyo bitema ikigoma none utazananyenyera cyane ga dusezerera ubwo nyina abantu bose reka tubanze dushimire buri sitonde ntagarukora outro
Reka dushimire abantu bose twabanye icyumweru kwa kabiri, kwa kane no kwa gatanu. Nabo twabanye no munsi gahunda za ICO TV zirakomeje. Gahunda za The Choice zirakomeza ku mbuga nkoranyambaga ni at The Choice Live, sibyo? Abandi dusubire ku cyumweru. Pretty nyine ariko manze ndangire mba hano gahunda ndasoreza ku byawe. Gahunda turazikomereza kuri social media, kuri TV ni ku cyumweru saa 3. Sanze Choice Live. Ngaho babu, twumvisha icyo waduteguriye. Kubadita. Nase bigiye. The Choice Live